umuntu akababazwa nuko bavuye mu butinganyi ndetse n'uwari wubatse ari umugabo akaba yubatse urugo rwamerewe neza zisebye ababana bavuye mu butinganyi ko bakiburimo njya kuri kamera z'u Rwanda mvuga ko ndo umutinganyi nkora n'ubu sex work sibyo Semuhungu yari kera hari Djihad yarahari Kararisa yarahari ariko birababaje kuba umuntu yababazwa n'itorero twasengiyemo ryacu kera twamwitaga sebakobwa niko sebakobwa ubu se waranje kwerekana kuri umutinganyi barindi n'imizabo kuko akarimi kabi gaseremera umusaya nabyinjiyemo mbona ari ibintu biryoshye umuntu w'imyaka 12 w'umuhungu akaba yakurusha ijambo mu bantu b'abagabo ni ikibazo gikomeye nimba yaranyereye kuri uwo mbabare ntazo nyine ko azajye azafate base ashyiremo n'agacanga kugira ngo atanyerera gusenge biraruhura bimara umubabaro Yes, kubarimo gukurikirana gahunda zacu bureka mbibutse ko my name is BigT and this is BigTown, BigTowners mumeze gute uko ariko kose mumeze neza cyane murabona iyi team irimo kumanuka hano iyi ni team ya Shangazi Jane iyi team ivuye muri kuri Lib nonaha ivuye kuri Lib kuva kuri Lib hari impamvu yabajyanyeyo ni iyihe aba bose bari kumwe na Shangazi kuno murimo kubabona na abasore bane bose bari mu butinganyi ariko babuvuyemo Shangazi byinshi barimo kumuvugaho ngo ibyo barimo gukora na gakino bimeze gute hari nibindi byabajyanye kuri Libu uyu munsi ese ni bihe ibi byose maza kubimenya mu kanya gatoya mwiriweho amakuru yanyu Ya, nanje ndaguma hano kugira ngo tuganira neza. Shangazi reka mbanze ngusuhuze uri kure yanjye ariko ndagusuhuza. Mu izina rya Yesu. Amina, amina. Murakoze cyane. Ubyukuri urugendo reba tuvuye mu urabona ko twanyagiwe. Tuvuye kuri Libu kurega bamwe mu bantu baduharabika. Gusebya no guharabika. Ni ibintu bihanirwa n'amategeko. Okay. Hari abantu benshi bakomeje gushekerwa akaba ariko mbyita. Ntawanga kuvuga kuko ngo wanze kuvuga yaheze mu nda ya nyina. Ariko burya hari igihe umuntu rwose wihangana bikanga. Hari abantu bakomeje kudusereriza, kudusebya, kutwandarika bakoresheje abandi bakabaha amafaranga, bakabishyura, bakajya hirya no hino. Hari Magasaro TV. Nabandi nabo turagenda tubakurikiranya mu minsi iraza kuza kuko twateguye ibirego bigira muri 7 ntago twabyihanganira ngo dukomeze kubireba gutyo kuko amategeko abereye yo kurenganura abarengana niyo mpamvu rero ubona twese twakenyeye tuvuye kuri Libu kugira ngo tubanze kugaragaza akababaro kacu kandi kakiriwe turumva tunezerewe niko nabivuga mu gihe tugitegereje igisubizo cyiza Okay. Icyo mwari muvuye kurega kuri Libu niki muvuye kurega nde impamvu. Hariho inkuru zaciyeho kuri 23 kuri 22 ndetse n'itariki ya mbere zisebye ababana bavuye mu butinganyi ko bakiburimo bagaragaza ko iyo bwije cyangwa se mu masaha atandukanye bagenda bagahura nabo bakoresheje ku rubuga rwabo rwa Gasaro TV bakajya mu mabi mu mahano nkuko babivuze birimo bakoresheje bitariza bakoresha n'uwo bitateyira mu byukuri byaratubabaje kuko ntabwo aba bantu barasohoka ngo bajye hanze mu tubari utubari turafunze kandi ntitwifuza gusohoka kuko byabaye muri corona ntago twifuza kujya kuyandura dukomeza kuguma mu ngo twubahiriza n'amabwiriza ariko natwe twara profesi tugasengera mu nzu tugasengera mu nzu tukagubwa neza twageze ibihe byiza ariko birababaje kuba umuntu yababazwa n'itorero twasengiyemo ryacu umuntu akababazwa n'uburyo tubeshya ko tukijijwe turi abateka mutwe ndavuga mu izina ry'aba bana banjye umuntu akababazwa n'uko bavuye mu butinganyi ndetse n'uwari wubatse ari umugabo akaba yubatse urugo rwamerewe neza wakaba yavuze ati rwose ntabwo biri burangirira hangane nayo watumye duhaguruka atahe imana yakumwuye ncecetse naba ntagira ubwenge ati ngomba guhaguruka nkagaragaza ukuri nabakunzi badukurikiye kugira ngo babone ko tukiri babandi kandi duhagurukiye kugira ngo tubwize abanyarwanda kuri badukurikiye n'abandi bose mu mahanga hatandukanye okay ikirego cyari kimeze gute mwareze gute kuri rib
twareze nyine nyiri cano tugaragaza ayo matariki tugaragaza nibyo batuvuzeho amafoto yabo yakoreshejwe ndetse namazina yavuzwemo Besu gasanga ko ari mvuga itari nziza ndetse nabo bakoreshejwe kuri iyo cano turabigaragaza mu byukuri byatubangamiye kuko ntago twari kubicekeka okay kuri libo basubije gute nibanga ryacu impamvu dukoze n'iki kiganiro no kugira ngo nabandi babitekereza ko tuzadukizwa n'amategeko turi mu gihugu cy'amahoro cy'umutekano iterambere tugezeho si ryo guhangana niba afite liberté yo gutuza kishimira ibyiza tugezeho nabishyigikire kuko abantu urubyiruko nimo Rwanda rwejo urumva rero bavuye mu bibi bakajya mu byiza bagasenywa kandi bagasenywa n'umubyeyi byabaragahinda rero hari icyo libu yatubwiye ikirego yacyakiriye tuzatugenda tubabwira étape par étape uko bizagenda bikurikiraho okay natwe tuzaba hafi kubikurikirana hafi cyane kugira ngo tumenye what is going on Shangazi ibintu byinshi birimo kuvugwa hano hanze ngo Shangazi gushaka abatinganyi umwe babiri batatu bane bose ngo nagakino murimo kugakina kugira ngo maybe bonemo amafaranga cyangwa yo fame cyangwa yo hit cyangwa whatever birimo kuvugwa hano hanze abantu benshi bakavuga ngo Shangazi nago yabajyanye mu gakiza ibyo barimo ntago tubisobanukiwe neza niki wabisobanura Shangazi cyo nabisobanuraho buryo ngo akari ku mutima nta upfa kukabona kandi numugano ngo hitapfa kubo kumva ikindi ngo agatinze kazaza namenyo ya ruguru nibabagaye guhera ariko ntibazatinda bazababona bari hanze no hanze bajyayo basura imiryango urabona ko ababyeyi babo tuba turi kumwe buri munsi urabona ko banezerewe yaza kuba atanezerewe yari kukwereka marira ikindi cya kabiri wasanze ko twari tumeze neza nubwo wasanze tudahari ariko uko tubonye urabona ko dukiye ku maso kandi twishimiye ko turiho for real icyo nabwira abakunzi bacu ndetse n'abanyarwanda badukurikiye muri rusange cyane cyane ababyeyi ari agakino turimo yaba ari keza n'abandi bazagakine kugira ngo ibyaha bishobora kurimbura urubyiruko rwacu ibyaha bishobora gutuma u Rwanda rw'ejo rudatera imbere ngo rukomeze rurambe biveho ako gakino nakwifuza buri wese ko yagakina byaba ari byiza cyane kuko twadutegura ejo heza hacu n'abana bacu hazaza nababwira ngo ibisagakino ibi ni ukuri simbaraga zanjye simbaraga zabo ni imbaraga z'Imana ni byinshi byo kuganira nawe Shangazi iki gitekerezo cyo gusengera cyangwa gufasha bano basore n'inkumi bari mu butinganyi wagikuye he ntabwo narabirebaga kuko ndi mukuru abona ko ndi mukuru imyaka 40 na buryo umuntu aba yakuze narabirebaga ndi mukuru wo kuba nta jugunya umutsima ubuzima barimo ariko uko nkomeza gusenga hari umuntu wibaza atese koko uriya muntu yabakijijwe abana bato birashoboka ko banyubaka ariko ntawe ntaho yambona kuko ntaho niyandagaje ngo bashe kuvuga ati byari byo byose twamusanze ari umusinzi twamubonye mu kabara ambanye oya nakijijwe 2022 okay ndi umuntu ukuze rero ufite abana ndi hafi no kubona buzukuru nababa nabo baraje binagemo urumva ko rero ndi kugenda naguka mu buryo bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri okay so rero abantu wenda bashobora kwibaza batese wabitekereje gute byaje gute bagtisinzi ni busenga ngo nkubwire yerekwa uburyo byatangiye yes ngewe neretswe kuri aba bana 2019 byabaye 2018 mu kwezi kwa karindwi ku itariki ebyiri ibwire yerekwa narigize nkomeza kugenda mbaza abantu baza kumfasha kugira ngo tubasengere kugira ngo tubaganirize tubane nabo ntangazwe n'uburyo rwose mbona umuntu yambaye ikanzu ari umukobwa ntangazwe n'uburyo bimakiya ntangira kumva binteye ikibazo cyane ntangira kubireka burya buri muntu ni na samedi we yige ni ukikunda kutubwira terime ntangira kugenda mireka kandi ari njye wakagombye kubikora ndi umugore bitangira kujya binci intege ndibaze se kuki aba bana mu by'ukuri uko nakomeje rero gusenga Imana yaje kunyereka ko ngomba kubegera nkabaganiriza kandi nkaba n'umubyeyi wabo kuba adafite ababyeyi
bishiduka rero nabafite ababyeyi bate natwe turifuza ko tubera umubyeyi mu byukuri ba ababyeyi aba bafite ababyeyi babo ni bakuru banje ni barumuna banje duhuje dusenyera umugozi umwe rero nkaba nabwira wenda badukurikiye imana iravuga imana irakora kandi imana irashoboye tutitaye ku madini tutitaye ku nsengero zitandukanye nsengero z'Uwiteka n'imitima yacu ariko ikimana iri bukore ntireba ku idini usanzwe ndi umwandikani ndi anglikani niho nsengera ndahanezerwa abana babwiye aho nsengera bati turajya hujya kuko umwana na mama we aho mama we agiye niho njya urumva iyo nza kuba ndubashuka mba narabashutse nk'abajyana mu nzoga mba narabashyigikiye sore nk'abajyana mu busambanyi nk'abashyigikira ariko ntibyashutse Okay. Yeah, ni byiza cyane mu byukuri. Ese ninde watangiye kumubwiriza? Kandi nizihe imbaraga zagufashe gakurikiraho nde reka tugende ku wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane. Uko nagiye mbabona? Uko na wenda kubabwiriza nibyo birashoboka ni imbaraga z'Imana zankoreragamo kuko nange imbere barantukaga bambwiraga nabi numvaga ko bidashoboka n'ubwo umugambi w'Imana kandi amajwi akomeza kundwaniramo. Bwa mbere nahuye na Emmanuel ariko bamwitaga Yomiyo ubwa kabiri muranariza ubwa gatatu muranayige ariko ubwo Yomiyo niwe wabaye ikiraro cy'abandi bose bose uko bakurikirana uko umwe yagendaga abwira undi akamubona undi agakurikiraho undi agakurikira ikiraro dore n'uyu Emmanuel mu by'ukuri uyu ni nawe afite inshingano zikomeye ni data wo mu mwuka niwe mujyanama niwe ni nawe wicaye arababara cyane abari we uterura igitekerezo Jean de Dieu yari yariraga kuko byamubabaje Claude biramukomeretse cyane yigatuza ukuntu nabeshyewe bikomeye cyane nkitwa ko nashyingiwe ntarashyingiwe mu by'ukuri byari ikibazo gikomeye rero nakomeje guhura nabo Imana itegura uburyo iyo yateguye umugambi itegura abazawukora abazasohoza uwo mugambi yagiye ica muri bo ica mu babyeyi ica mu bagore babo ndetse no mu bana barumuna babo n'abakuru babo uyu munsi wa none turi umuryango mugari ababyeyi barishimye babishuti zanjye baba bavandimwe barumuna babo n'abakuru babo barishimye bongera kubona mushiki wabo nanjye mbona basaza banjye abana ba Claude bahindutse abana banjye kuko barangana n'abana banjye nuko ngo rero Imana yampaye musaza wanjye impereza namura mu kazi wanjye Imana ni nziza urumva nuko ngo rero kuba twarahuye abantu bashaka kwibaza bati bari abantu ese agakino wagakino ukwezi nibategereza amezi atandatu bizakora amezi atandatu kuri 14 iminsi 33 zabirangiye ariko mu mezi atandatu tuzaba dusengera dukomeza gusengerana ariko twarinjiye mu imirimo ubasha kubona karima zabagakora ariko iminsi 33 muri kampani y'Imana twarimo duhamagara Imana kugira ngo tubane nayo rero gusenga ntibivuga kudasubiza umuntu gusenga ntibivuze yuko utakwihaniza umuntu umubwire neza mu kinyabupfura ko ibi bidashoboka hari abantu rero baduprofitira muri iyi minsi turimo bakagira ngo barabwira ibiragi nabwo turi kwirwanira n'Imana iri kuturwanirira kandi ibintu byose bizarangira navuze ngo urupapuro rugezweho page igezweho niyo basoma ubu niyo barimo gusoma hari ijambo rimwe Jean de Dieu yavuze kare ngo musengera ngo musengera cyane nkomeza kumusengera ngo aniyiriza sinzi niba yabyivugira ukuntu umudayimoni yavuyemo akagira muri bamwe ajyamo ati harabo yagiye turaseka twumva biradusekeje uko Imana ihora iduhagashye ngo bisekeje birabafasha ahubwo abanyarwanda dusengera abantu twiyirize dufata amasengesho dusengera abantu umudayimoni warundimo ariwo Johniri wavukiye mu bantu aba babiri ndabavuga kuko nabo birirwa bamvuga Semuhungu Erike nawe Djihad izina ry'Imana shangazi bansengera nuriya ngo ni Clarisse shangazi unsengera kiriya gihe shangazi yaguye mu microphone munsengera kiriya gihe dufata n'ukwezi kwa deliverance ko gusenga uramudayimoni yagize ubwoba
yageze ahera aratinya yabonye abatatu bane bunze ubumwe kandi Imana iravuga ngo ujya hiherereye urumwe usangano atari abantu umbwira ibyawe none yisanga tugiye turi abantu bane n'umubyeyi yaduhaye wa gatanu tugiye ahantu hiherereye twenyine twanze inshuti twanze iki mudayimoni ati kino cyumba ndagipfiramo baranzirikira kuzimu ahita toroka arahunga ajye buraya ajya muri Amerika aravuga uti subu ndajya muri ndera ndajya muri Semuhungu rike mudayimoni aranje ati udushami twangereka nwoherereze mu Rwanda kamwe agaha Djihad akandaga kararisa n'abazakizwa mu izina rya Yesu oya ari byo tugiye kujyamo ko ngiye mwebwe ngiye kubagira ku mavi uwo mu diamond ndashaka ntango nchaka ngo amve muri mu bugingo bwanjye agende ndashaka none ave no kuri yisi asubiri kuzima mu izina rya Yesu tumukandagire tumunyuke mu byukuri impamvu mbabwira gutyo mwavuga wenda ngo ni comedy cyangwa ni iki si comedy bantu mufite mu bwongo mutekereza nari umutinganye muri Rwanda nziko ari nge wagiye imbere ya kamera ngiriwe n'amahirwe bakti waje kutureba njya kuri kamera z'u Rwanda mvuga ko ndo umutinganye nkora n'ubu sexy work sibyo Semuhungu ari kera hari Djihad yarahari Kararisa yarahari kuki batari bakagaragara kuki bagaragaye bumvishe ngo Johnny arakishijwe n'ukubera iki namwe mumbwira icyo kintu n'ukuvuga icyo gihe bari bafite utudayimoni tw'utwana tw'ubutinganyi bihishahisha noneho nje wanje marayika mbonye Yesu anunze inkoni y'izahabu avuze uti mwana wanje ngwino ajya kuri Emmanuel ati mwana wanje ngwino unkorere ajya kuri Ige ati mwana wanje ngwino uze aho ngukeneye ajya kuri Claude ngwino ukore ibinshimishije ubwiriza abantu daimon aranje ariruka ariruka araguruka agurutse atari ko bano bantu tu ubuturo bwabo ngomba kubusubiramo sibyo mu kubusubiramo ikintu yakoze niki yahise ajya muri bagenzi mu bahoze ari bagenzi bacu nibwo mumbwiza ukuri umunyamakuru uri bujya agatera komantera akavuga uti Djihad yakoze interview yemera ko ari umutinganyi iyo mwishirimana uriya uri muri Amerika Semuhungu abenshi kera twamwitaga Sebakobwa niko Sebako ubuse se waranje kwerekana kuri umutinganyi rero reka mbabwize ukuri ni musenge ni ishanga uko nimba umwanzuro nafashe mu mutima wanjye mu byukuri nge no kubashyira ku majwi sinari nabashyize mu majwi shanga murabizi interview zose warazitwerekaga tukazireba hari icyo twigize tukubwira hari commentaire twigize dutanga twaravuze ati bano bantu barashaka kutuvana mu mwuka ahubwo mumbabare ndi mu mwuka wa nyagasani nasabye Imana ko ngomba kwicara nayo kwezi tuganira ndi kumwe na nyagasani sindabavuga kuko nzavuga ibyanyu byose nzabasenya mwaranangiye mwabaye urufunguzo mwarafunguye nzatambuka neme iki kintu nakongeraho wadukurikiye hari ibintu bitiranya bakurikiye amafaranga bari mu gakino bari muri theatre bari n'indimi zabo kuko akarimi kabi gaseremura umusaya leta y'u Rwanda icyo gisaba ni dufashe kurenganurwa kandi be gukwirakwiza abantu bakwirakwiza imico mibi yo kubutinganya n'ubupede bashuka abana b'u Rwanda rw'ejo hazaza rw'urubyiruko ntago ari ibintu ndagiye ko rwose Imana yatugiye neza yatukize yatugize uburaya tugize kwiba ubujura ubusambanyi mu gihugu turubyiruko nk'uko kagakoze ndumva ku bwanjye igihe gihugu arwa amahirwe bishakijwe bya byiza kurushaho aba ngaba batatu bose twakoranye ikiganiro ariko ndashaka kumenya kanu gato cyane kuntu winjiye mu butinganyi usibye ko ubu ngubu wabuvuyemo ariko wabyinjiyemo gute ibintu koko ndacyabivuga ibintu sinyishaka no kubyumva mu matwi yanjye ahubwo bakiti twubahane sibyo simvuze ngo twubahane gusanya nyinshi kubinyibutsa ama numva nshaka ari ko nkomeretsa ndimo kubivuga mu rwego rwo kubyamagana ntabwo ari bya bindi byo kugushaka kugusubizamo oya I testimony thank you so much okay gusa nakubwira yuko yewe sina kubwira nti nabihera mvuze ngo ngiye kubitangirwa na byasaba ko ninjira mu mizi yabyo okay akankubwire mu muri make gusa nyine
nabyinjiyemo mbona ari ibintu biryoshye kuko nabonaga ikintu cya mbere bugifese nikurura nabonaga abahungu beza nkavuga ati aho ngaho niho sawa nkumva nibyo byiza biranshimishije nkumva niyo guya nyine numva nshaka kuko nagiye mbyinjiramo gutyo gake gake numva ni ibintu biri byiza nkumva kuryamana nabo nkumva ntacyo bintwaye nkumva ni ibintu biri feelings nkumva ngabwo niyo feeling nkumva nifuza so kubw'Imana nyine yarambatuye mu imvanamo nk'abanarabaye mu Kristo n'abari n'umuhungu wa Nyagasani ku bantu barimo kuvuga ngo akana gakino kuba muri kumwe na Shyangazi muvuga ahantu hose mutangariza isi ko mwavuye mu butinganyi kuri wowe ku bantu bavuga ko ari agakino urababwira iki icyo navuga ko nababwira ntago turi gukina balo ntago turi mu kibuga turi mu marushanwa ibi ngibi twabyinjiyemo kubw'imitima yacu ntago twabyinjiyemo ari Shyangazi afashe umugozi ngo aziri kukuguru cyangwa afate ukuboko ngo akuzirike cyangwa nzirike mu nda ngo nkurure oya ibyo twabihisemo ku mitima yacu twabonye isura yari iri hanze njye ku giti cyanjye narebye umuryango wanjye ntago wanyakiraga nk'uko nabyifuzaga ariko aho ngeze ubu ngubu nimba ari ikintu cya mbere kibaho cya mbere kinshimishije navuga yuko nibo bantu ba mbere bari iruhande rwanjye cyane nibo bantu ba mbere bari iruhande rwanjye nibo barambwira ati komerezaho ingamba wafashe ni nziza cyane kuba nta musaruro wakuyemo igihe wari umutinganyi nta kintu naba narakuyemo kizima ahubwo se narebye ikimfitiye inyungu se nzakomezwa njye mpezwa mu muryango cyangwa se nabireka famiye umuryango ukanyakira ibyo bintu nabitekerejeho nsanga ni ibintu byiza cyane ndavuga ko igihe cyose ubusinzi kuryama nabo baduhuje igitsina kandi Imana yarampaye kuba mfite sex y'abahungu ntayikoresha ibyo ni ibiki kwirwa banjye inyuma aya aje gusanga atari sawa mbivuyemo ndavuga ati oya reka nkoreshe icyo Imana yampaye kugikoresha kitampaye ngo sinyikoreshe thank you so much tuzagaruka next time tubiganireho cyane amasaha ari kugenda burimo kwira reka umwe atubwire ni izihe mbaraga zamusunitse uyu munsi kujya muri RIB reka tugaruke muri ibyo ngibyo n'ababukoze ayo makosa n'iki urimo kubabwira reka dutangire kuri wowe kwanza makoze icyo navuga cyatumye njya muri RIB nabonye ejo hashize nabonye aka interview bakoze Iriza na Tyler na Sandrine bari kudusebya ngo ibyo turimo ngo turabeshya ngo turafungiranye ngo tumeze nk'abari muri gereza ntago turi muri gereza ushaka gutembera aratembera deni duhere nko kuri Noheli reka mere kuri Noheli ho hafi buri wese twese twagiye mu mafamiye yacu yaba no kuri bonani twaragiye twaratashye twagiye mu mafamiye yacu nyamuneka Sandrine ibyo uri kuvuga nkusabye nakubwira shyira akadomo ufunge umunwa wawe amafoto rwose amazina washatse indi interview ukora ariko ntudushyire amazina yawe icyambere cyo nta n'uzi yadusabye uburenganzira igihe abandi bakubwira ati ko ngiye gukoresha izina ryawe waretse nkarikoresha mbabara akabiguhamagara akabigusaba ukabanza ukabitekereza gato baburetse gato mbanze mbyigeho ariko we yarihutiye pyu arutekaho nimba rero yumva yuko turabana ntabwo turabana turakuze ndizera ko aha ngaha nta mwana ugwa mu ziko turi hano dufite imyaka y'ubukure rwose pe gusa ikintu tumusabya nagabanye avantage afite nimba yaranyereye kuri wowe mbabare ntazo nyine azajye azafate base ashyiremo n'agacanga kugira ngo atanyerera okay urakoze cyane heza na Emmanuel nawe batubwira impamvu yatumye uyu munsi nawe yahaguruka aravuga ngo reka nanjye njyane na team yose tujye kuri RIB tujye kurega abo bantu murakoze ikintu njye cyabinteye ni ukugira ngo tugaragaze kuri icyo kintu cya mbere icya kabiri mu by'ukuri igiko ibintu turimo hari benshi biri gufasha ni ukuri
kudusebya ni ukuduca intege twebwe ubwacu no guca intege abari bafite umutima wo kuva muri biriya bikorwa by'ubutinganyi ndetse no guca intege abanyarwanda muri rusange mu by'ukuri yenda reka mvuge nti bibaye koko se ari imikino nkuko bari kubabivuga cyangwa turi kubabeshya mu by'ukuri niyo byaba ariko bimeze igikorwa twa turimo ahubwo twabazaduha n'igikombe kuko twari twe kipe yatsinze kuko hari imbaganya mwinshi zirimo kwishimira ibikorwa turimo ziri no nababyeyi bari kubona abana babo bahinduka cyangwa urubyiruko ruhinduka ndumva byaba ari igikorwa byiza sibyo ko atari imikino nkuko babivuga twebwe nitwe twifatiye ingamba zo kuvuga ngo dukizwe kuko ni imyaka myinshi dushaka gukina imikino twatwara kinye kera cyangwa tugakina nkuko twaje kuri cha ku macano twese tuvuga uburyo turi abatinganyi twari gukomeza tugakina gutyo nabyo byari kuboneka amaye mafaranga nkuko babivuga ariko turi muri Kristo Yesu twebwe twafashe inzira yo gukizwa kuko twabonye ko ibyo twarimo nta nyungu na nkyaya ririmo mu byukuri ntago nibaza kuba wowe uri umusore w'imyaka 2067 gutyo umuntu w'imyaka 12 w'umuhungu akaba yakurusha ijambo mu bantu babagabo ni ikibazo gikomeye sinzi rero ukuntu leta y'u Rwanda ibibona bo yenda bazi byinshi kuturusha ntago nzi nimba bariya amategeko icyo yabakoraho cyangwa barareba n'abantu babayobozi nabo kandi ngira ngo kuri kurigaragaza vuba vuba kuri John Lee nawe atubwire uyu munsi gufata gahunda yo kujya kuri rib so thank you The reason why I was going to the rib is that kintu cy'ambere cyambabaje inambwe nateye yashimwe na rubanda BCOs sibyo harimo bake bari abake nabari anavuze imbere kintu cyambabaje umuntu wakoze iki gikorwa adusebye no mubyeyi sibyo kintu cyambabaje cy'ambere mukuri muvandimwe sinyobe ko bateka mitwe batepe barahari tubishyire muri yo revo ariko nawe nimba bikeka gutyo yagakwiriye kuza nk'uko abandi baza akirebera cyangwa noneho yanavuga ko wenda ari abamuhaye ayo makuru ari bari abamuhaye ayo makuru n'umunyamakuru afite paparize sibyo yashaka abapaparize turi abantu abo bapaparize bakabanza bagashaka evidence bimenyetso can you imagine umuntu kujya imbere ya kamera akavuga uti bari abantu aho bari ngo bari gusenga ninjoro barasohoka tukaba turi kumwe already nimba yaravuze ngo tuba turi kumwe but birumvikana nimba ari muri house party hari amafoto simusiga hari nimba ari muri lodge hari ibyangombwa byacu sibyo ibyo ni akaba yabyerekanye kwitangazamakuru akose bakite nawe uri umunyamakuru iyo nkuru wowe ayikora ubona na evidence ufite no ibyo bintu bibaho urumva hari ikindi ashaka uwo muntu ngiye ikintu cyambabaje ni umubyeyi ako kwindi side ndumva ashyigikiye satani ashyigikiye satani kwiza ngewe rero impamvu nagiyeyo nashatse ko leta y'u Rwanda mu ntambwe imwe nateye nayo yateri ntambwe ya kabiri ikamfasha ikarwanya ikintu bita ihohoterwa sibyo ndumwana ndumuntu mukuru mfite imyaka yanjye njya mu butinganyi kintu ahoze kuva kare mubwira na libra ibyi njya mu butinganyi Sandrine Nyirigasaro sinigeje mu gishinama siyarananze njya no kubuvamo sinigeze mu gishinama sananze cyetse ko umuntu agurikira ku macana sibyo ikintu cyambabaje rero umuntu w'umubyeyi gushyigikira icyo gikorwa ababyeyi benshi bari kwisi bari kwinshi tureke na leta zo mu mahanga hanze zemera ubutinganyi ababyeyi b'abana barimo bitwa ngo bemeye ubutinganyi babushyize ahagaragara bafite agahinda benshi bari kwicwa n'imitima uzareba abana John Lee muhereze microphone ndabona burije ariko risawa cyane yes Claude nawe watubwira impamvu wahagurutse uyu munsi Imamvu nagutse munsi ngiyewe dushaka kurenganzira bwanje ko bwonja nateshwe gaciro nyine umutinganyi sinshaka kunya gutwe gaciro ndumugabo nyamugabo ndi wanje mu rugo rwanje ndi mu muryango wanje ndi mu gihugu cyane kinkunda numba mfite mu ijambo singi ikintu cyo cyambere ikindi cyakabiri no kugira ngo kuri kugaragara bitubeshyera bidusebya ahantu n'ibyo cyane bese bagaba bageze aho ngo bagabanye
Okay. Twihuta wasubiza Shangazi. Shanga. Karame. Iyi gahunda izakomeza cyangwa urimo kudiringa n'abangaba bane bonyine ubu ngubu? Dufite abantu barenga 170 bakeneye kugira ngo tubafashe, ariko kubera ko tudafite aho kubafashiriza ntabwo gahunda izakomeza vuba aha, ahubwo hagiye kuzashakwa aho twakomereza iyo gahunda. Hazwi kandi hubahirizwa n'amabwiriza ya corona. Ariko ntabwo nakwizeza umuntu ngo irashoboka nonaha, ariko mbonye ubushobozi nayikomeza. Kugira ngo nakire abantu benshi barenze batanu nayikomeza rwose 100% kuko ni nayo ntumbero yanjye ifite, kuko abangaba nubwo bavuyemo bo bagiye gukomeza mu mirimo, ariko tuzakomezanya mu murimo w'Imana tuzunguruka mu bice bitandukanye by'igihugu tuganira n'urubyiruko rukibirimo, kandi duhumuriza n'ababihumaniyemo, harimo ababyanduriyemo. Tubabwira ko bagomba kureka kwiheba, kuko abenshi bihebye, harimo n'abanze kubivamo kubera ko babyanduriyemo bakiheba, ntibabona bagira inama abandi bakumva ko nta wundi buzima bafite imitekerereze idahwitse bitewe n'ibibi babayemo igihe kirekire. So rero tuburamutse tubonye ubushobozi n'ukuri tuzazunguruka isi yose tubonye inkunga ifatika yo kuba twabasha kubona ibonaniro ry'ihema ry'Imana, twaje tujya muda tukababwaniriza tukabasengera twarangiza tugacinya n'akadiho twishimira ibyiza tugezeho. Very nice. Okay, kubera ko muri mu minsi y'amasengesho nago nava hano tutarasenga maze nanjye mfite nkomeza gahunda nahaguruka bugasenga maze tugakomeza. Yes, nukuri yasa kugirira neza Afrimax TV, Imana ibagihe umugisha, mwakoze kubana natwe. Reka Imana icyubahiro dusenge. Mana yacu, Mana nziza, wabanye natwe, wabanye natwe hashize mu bitukiri mu byaha, na n'uyu munsi turacyari kumwe kandi turi mu isi, turi mu ntambara. Ni ukuri turakunyize kugira ngo uzubane natwe, uze utugirire neza, ukomeze uturwanirire, ukomeze utugende imbere, ukomeze uturinde imbere n'inyuma, iburyo n'ibumoso. Mwami Imana yacu, turagushima ko twarangije umwaka turi bazima, turagushima ko ubanye natwe, gahunda na programu zose tuzishyira mu biganza byawe, ukazakomeza gusohoza amasezerano yacu. Uwiteka Mana ubishimirwe kandi ubihererwe icyubahiro. Ngaho nyaguhora ku ngoma, wakoze kugendana natwe mu rugendo tuvuyemo kandi tugarutse amahoro. Uwiteka Mana turakunyize kugira ngo tuberere umucamanza utabera, wari wo ukomeza kutujya imbere, ari wo ukomeza kuturwanirira, uturinde imyambi Satani akomeje kutugabaho ibitero mu izina rya Yesu. Ngaho bana nabo rero, sigendana nabo, usigarane natwe, nitwongera guhura nabo tuzagushima Mana. Urakoze byose, Imbyambaje nize mu izina rya Yesu Kristo wambwe ku musaraba. Amen. Amen. Senga yewe gusenga bikingura ijuru, gusenga biraruhura bimara umubabaro. Gusenga yewe gusenga bikingura ijuru, gusenga biraruhura bimara umubabaro. Murakoze cyane. Yes, twarimo gukurikirana iki kiganiro, murakoze cyane. Ngira ngo gahunda mwayibonye mukanya bavuye kuri lib abarezwe ni Yes abagirire neza. Yego, nibizakomeza byose kwa Yesu. Yes, inkunga y'amasengesho. That's what's up. Until next time, my name is Bakti behind the camera, ndi kumwe na my boy Hakim. Big up to yourself, remember to subscribe. Ciao ciao.